Imbere y'izamu rya Gasogi bari kuyisheringa n'imiriro. Imbere y'izamu rya Gasogi harimo umutuku. Attention, yasobyemo nanone Piyero, gonga n'umutwe ko Kagege, gol! Byiringiro Jean Gilbert Kagege Piyara. Yemwe, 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 yemwe! Jean Gilbert Kagege, Kagege jejena neza cyane ikipe ya Gasogi, arayipima, areba umuzamu twakomeje gushima, aravuga ati: "Umuzamu ni mwiza, ariko natwe turi ababiteri beza." Bari imbere y'izamu, rekura gatanu, hatari umupira ugendera mu kirere, airball kabisa, strike missile hatari, za zindi wagira ngo ni iziraswa na drone za Iran. Pira uramanuka wisekura mu biganza by'umuzamu wari umaze kwinaga mu kirere. Pira umurusha imbaraga, arawukora, ariko urisunika, uragenda witereka mu izamu. Nanone abadefanseri ba Gasogi bisifuye, bategereza igitambaro cy'umusifuzi wa kabiri w'igitambaro. Reka da, reka, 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 reka. Aravuga ati: "Ariko mwabana mwe," ati: "Mwebwe mwakinnye kore ko sariya." N'ubundi kufura barayitera, APR barazamuka bihuta imbere y'izo mu birakomeye, ishoti birakaza imbere y'izamu, umuriro uri kwaka. Ye baba we, match yabaye magasa, birakomeye imbere y'izamu rya Gasogi. Umusifuzi aratuma abakinnyi barwana Aba bakinnyi kuko ko mbona ifirimbi barakaye, kamere yazamutse, abo mu kibuga barakaye, abo kuri benshi barakaye. Uyu mukino ko mbona ari ikotaniro, bahungu, biragenda bite? Ko mbona ari ikotaniro, ko mbona ari ikotaniro. Ompera imbere za APR iracyahaga, iminota imaze kuba 36, birakomeye cyane hano mwa APR. Byabaye ikotaniro, byabaye ikotaniro, urugamba rurakaze, rugomba guharirwa intwari. Comeka pasi, ariko babiri hasi. Umusifuzi ati: "Kuki mudasifura?" Ababencera, abatoza ba Gasogi bati: "Kuki mudasifura? Uyu mukino urarangira cyangwa biragenda bite?" La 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 la, amagasa, icyo bita amagasa. Shyira umupira kwa Gilbert Munandwe ibumoso wa APR, baracyafite Gilbert Mugisha, barafindusa, aratakwa na babiri, asize Akbar ararangara umupira, baramutwara. Reka turamereza, baragushota imbere y'izamu, wowe itanga pase, Watara, umupira bawutereka muri kona, APR. Aya. Confidence zidakenewe za kapiteni wa Gasogi, niwe wari uyitanze, Mudere Akubar. Ubona ko nawe yashyushye mu mutwe, yabaye chauffé, yashyushye cyane rwose, ameze. Attention, reka turebe, ndura umupira imbere zo gol! Watara, APR ndani. Ndani, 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 ndani! Yemwe, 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 yemwe! Cheikh Jibril Watara, APR birabaye imbere y'izamu, sunikiramo rimwe, bamwita Sheikh Jibril Watara, yarahagaze ku ipoto rya kabiri, terekamo, yiruka agana muri kona gushimira Imana, avuga ati: "Turabikoze, birakunze." APR 2. Gasogi United Kabisa kabisa. 0, and it's a half time. Ari nako igice cya mbere cy'umukino kirangira, ikipe ya APR iyobowe n'ibitego 2-0. Akaba ari uko bigenze kabisa. Igitego cya kabiri gitsindwa kuri koruneri itewe neza cyane na Dao Watara, arasimbuka abadefanseri ba Gasogi arabasumba, agongaho n'umutwe mwiza cyane, aravuga ati: "Allah subhanahu wa ta'ala, urakoze kumpa iki gitego nk'umuntu w'umusilamu ufunze uri mu gisibo cya Ramadhan." Ati: "Rwose ndagushimiye cyane bitarabaho." 2 bya APR rero ku busa bw'ikipe ya Gasogi United. Match y'amagasa, match y'amahane menshi, match y'amagasa, match y'amahane menshi cyane. Ariko ndakubwiza ukuri, ama ekipe yombi yakaniye bikomeye, bikomeye cyane. Na n'ubu abatoza, team manager Fisi wa Gasogi, bari kugenda baganira na Moyize, umusifuzi wa kane, bamubwira bati: "Ariko muradushakaho iki koko?" Tunayitangira. Attention, zamura umupira. Gonga n'umutwe Sekiganda, umupira ugonga umutambiko w'izamu, uvamo APR. Ye baba, ye baba, ye baba, ye baba we! Yewe, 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 yewe! Buryo bukomeye cyane ikipe ya APR itaye umupira ugonga ipoto ryo hejuru. Kona ya hatari itewe na Dawo Sekiganda, umugande arasimbuka umupira awukubita umutwe w'impongo, umupira uragenda ugonga umutambiko w'izamu uvamo, biracyakomeye imbere zamu, Dawo, go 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 go! Hanze Togwi wenyine, APR. Yewega, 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 yewega we! Hatari, hatari, hatari! Togwi yagombaga gusunikira mu izamu agasoza fera, ariko biranga. Pasi ya hatari ya Dawo Togwi, acenga umuzamu Ndagijimana Leandre, amwigizayo, asigarana n'izamu rirangaye, nta muntu n'umwe urimo, rirangaye wagira ngo nta cyabaye, mu izamu rya metero 7 hafi na 32. Togwi umupira wo kuwushyira mu nshundura uragenda unyerera ku izamu nk'inzoka y'imbarabara, urangije ujya hanze, urarenga la li la la. Aya. Eh, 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 Aya. eh, eh. Aya, aya, aya! Gatoya cyane, bari no kuvura umuzamu Leyandre, rwose wakomeje kuryama cyane kurusha rugagi. APR imbere y'izamu, attention, golo! Lo, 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 zo William Togwi, APR. Yemwe, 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 yemwe! Epi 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 ara William Togwi me William Togwi me umusore William Togwi nyererana n'umupira mu nshundura. Amaso nk'umukinnyi mpuzamahanga atanze, baramusubiza n'ubundi, ariko yaraririye gucenga. Reka turebe sebye abantu Seye Dawuda, pase kwa Togwi, iki ni icya kane, gopoto, go! Dawudi inshundura araziciye, APR. Yemwe, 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 yemwe! Iyo ageze mu bafana, iyo ageze mu bafana, iyo ageze mu bafana, iyo baryamyemo, iyo amaze kwemera yuko bamukoraho, dore ngabo nabo baranezerewe, bamwita Memel Dao. Nenzurizo Memel Dao, Memel Dao. Eyi eyi. APR imanuye intwaro zose, usatirizi butabaho Gilbert Memel Dao, Charles Djibril Ouattara, William Togui Mel, bakumanuka mukazajya ugira ngo ni indege z'Abanyamerika cyangwa y'amato atwara indege, bamanukana imbaraga nyinshi cyane, uburakari bwinshi cyane, avuga ati: "Mwadutsinze amacu banze ya kabiri ntibikunda." Arawutegereza Raouf Memel Dao inyuma ya penaliti gato, shoti shoti muri plafond hagati mu izamu, akamaliza mambo hapa. APR 4.